ndagushuje aho udukurikiye aho uri hose, waba uri mu mujyi wa Kigali, waba uri mu ntara iyo ari yo yose, waba uri hanze y'igihugu, aho ariho hose ndagushuje kandi uri uw'agaciro kuri twebwe. Uyu mwanya murabizi ko iyi cano yacu icaho ibintu by'ubuzima, icaho ibintu bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi n'ubundi ntabwo tujya kure, n'ibyo ngibyo n'ubundi tuza gucishaho, ariko uyu munsi ni agashya kuko ibintu by'uyu munsi ni ibintu byiza cyane ku buryo ntabona ukuntu musobanurira, ariko wowe n'amaso yawe uraza kubyibonera. Uyu munsi ikiganiro cy'ubuganire ni ikiganiro cy'umuntu ufite inda, ba bantu bafite inda cyane cyane nk'abagabo cyangwa se abadamu bafite ibicece, abo bantu niwe uyu munsi tugiye kuganiraho. Ikintu wakora kugira ngo ubashe kuba umuti wagufasha kugira ngo unanuke, sindi njyenyine noneho uyu munsi, mbese muri iyi minsi ni agashya gusa, ibintu byose ni uburyohe, ibintu byose ni ugutwika, murabyumva namwe. Niyo mpamvu ngiye kubakirira umutumirwa, hanyuma agatangira abibwira, hanyuma akababwira uwo ari we, nanjye nyuma yaho nkaza kubabwira ibyinshi kuri we, cyane ko ibindi ari bubibwirire. Karibu, watangira wibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Nyabenda Isaie, ariko akaba n'irindi zina mfite abantu banziho, Mayira. Iryo rikaba rituruka muri filimi yitwa Mayira Comedy, nakinnye ndetse n'ubu nkinamo, ikaba iboneka ku Icwende TV. Ngayo nguko. Wow, murabyumva ni umustar ukomeye cyane. Ibyinshi ndagenda mubaza, ese wibwiye abantu, ese ikikugaragaza nkawe Mayira ni igiki? Uri umugabo wubatse, uri umusiribateri, uri muntu ki muri rusange? Mbajije ikibazo nk'icyo wari wabajije wa mugabo w'ubushize, noneho akwereka gutya. Ariko njyewe ndubatse, mfite urugo, ntabwo ndi umusore, mbega muri make mfite abana bangazi, ntabwo ndabagira cyangwa nabuze umubare w'abana. Oya, ndacyategereje keretse abo mfite muri filimi n'abagore, kandi mba mfite bo benshi cyane batagira umubare. Mubajije ko afite abana atazi umubare, ntibiterwa na filimi akina, bitewe nuko umubona. Nshaka kumubaza, ese Mayira wo muri komedi cyangwa Mayira uwo mu buzima busanzwe, ni Mayira umeze gute? Mayira wo muri filimi ni Mayira ukina ari pasiteri, ariko akaba ari pasiteri wirira abana batoya, afite abagore utabasha kubara umubare benshi, umwe hava haza undi basimburanwa. Hari n'iyo nigeze gukina nabuzayo kwishyura, baramfata banyambura imyenda. Ubwo rero urumva aho ngaho biba bitandukanye no mu buzima busanzwe. Niba muri filimi mfite abagore, nanjye ntarabasha kubara, niyo wakoresha karikaratirise hari bitabasha kuvamo. Ariko mu buzima busanzwe mfite umugore umwe. Ariko ubusanzwe ukunda abana? Abana b'abatoto. Imvugo iriho kuri ubu ni ababebi. Ababebi. Ngira ngo ntawe ubanga, ahubwo n'umuntu uzakubwira ngo arabanga ababeshya, ahubwo aba bakunda abihisha. Rero so ahubwo mbaza uti ukunda kurya abana? Yenda nicyo nari kugusubiza ntoya. Kanya kubaza. Ndakwibukije. Oya, urabona nanjye nyine nk'ukuntu mba ngaragara, ngaragara mu busaza, ntabwo banyiteze. Njye ntabwo nabyemeranywaho nawe.
ariko ugiye kunga muri ya mvugo ngo Kigali bisheya bitewe no kuvuga ngo nta ubanga ariko twabiharira abandi bantu ikindi nshaka kukubaza nakubaze se Mayira ubwanwa mbona bwabaye uruyenzi n'umutwe nkabona nta mvi zirimo bishatse kuvuga iki ese mvi wazimeze ryari cyangwa se si ya uratubwira niba ari z'ubukuru niba ari z'ubwana cyari z'umuryango ntabwo iki kibazo nshimye kukimbajije abantu benshi bajya bampamagara bakabimbaza ndetse n'abandi bantu banzi yenda nko mu myaka nk'ingahe ishize bakambaza batese ndizo mvi zavuye ubundi mbere bakagombye no kumbaza ngo uyu musatsi wavuye kuko mbere narogoshaga nkakuba noneho kubera ko nemeza imvi nkiri mutoya nko mu myaka icumi itambutse nari nzifite numvaga rero zinjenye cyane najya muri salo nkakuba uyu munsi nkajyayo nkasubirayo gutyo ariko nza kugeza ubwo ninjiye muri sinema ndazireka nizanjye rero nta n'umuntu nazitiye nta nubwo ari kwa kundi guhindura ubwanwa bugahinduka umweru nkeka ko atari tentire abantu barabibona ushatse kuvuga ko zaje ejo ukiri muto eh muri famiye se hari abandi baba bazifite oya rwose mfite bakuru banjye ntazo bafite muri make ni umwihariko wa Mayira ni umwihariko rwose kandi mbona ari byiza ubu noneho ndazishimira ikindi nshaka kukubaza uriya mugabo twaganiriye ubushize nkeka ko mwaba muziranye si uriya mugabo wamutubwiraho iki kugira ngo n'abatumirwa cyangwa n'abadukurikiye babe bashabasha gusobanukirwa uriya mugabo kamasa ni muntu ki ubwo impamvu bimbajije ni uko twigeze kubivugana mbere ariko ikiganiro cyanyu naragikurikiye kandi ni na cyiza ariko uriya mugabo icya mbere ni umukinnyi wa filimi akina neza ikindi kandi ni n'inshuti yanjye ndetse no muri filimi izasohoka vuba muri iyi minsi Mayira Comedy nawe azakinamo ubwo rero ibirenze ibyo ngibyo sinzi icyo ushaka kumbaza tumva twakomeza ku byanjye ashobora kuba yaragucitse utamubajije byose oya hari ukuntu uganira n'umuntu ukagira ngo hari utuntu tumwe na tumwe arimo kugukinga urongera ukamutumira indi nshuro kugira ngo ahe umukuremo ijambo mpaka urishyikiriye numva tutamutindaho cyane ko ari wowe mutumirwa dufite ikibazo nshaka kukubaza uri umupapa nawe ufite nyakubahwa niko bayita muri ino minsi ya none nshaka kukubaza se nyakubahwa yawe cyangwa inda yawe wumva uri proud yayo cyangwa wumva hari icyo wakora kugira ngo ibe imanu igabanyuke aho kugira ngo igome ijye imbere okay njye ku rwanjye ruhande kuko nzi yuko bitararenga urugero inda yanjye mu buryo bwo kuyivugaho ntabwo simfite ikibazo cyane kuko numva bitararenga urugero ntacyo nakora kugira ngo nyigabanye kuko burerega hariho n'igihe usanga umuntu aba ananutse nanone bikaba birakabije ikintu cyose uko cyaba kiri kirenze urugero gitera ikibazo noneho ahubwo ishobora kurenga aho iri bikambana ikibazo icyo nicyo nakwifuza gukora kugira ngo itarenga aho ngaho ariko ndumva itarakabye muri wowe nakubajije umva uri proud yayo rwose gusa hari igihe kubitamo nk'agashati wambaye nyine ugiye urabona nk'ubungubu nk'aka gapeso kayenda gucika ibyo ukavuga utese umuntu ari bubibone gute ukaba ubona nyine hari uburyo bishobora kuba byaba biguteye isoni cyane ko hari n'abandi ubona musangire mukarya bimwe ariko ugasanga we ntabwo ntiyigize ijya imbere urabyumva nawe kuba uri prodin dufite sinzi kabisa ese ko bajya bavuga ngo umugabo ufite iriya nda bafite
igikoresho gitunya cyaragitwaye ibyo bintu nibyo ubwo keretse ariko umuntu ngiye kwereka uvuze ngo ukeretse weretse umuntu akareba uko bimeze ariko jyewe nzi neza ko abantu bafite inda abana baba bafite utunyoni cyangwa akadomo uriya rero ntabwo okay ntabwo ndagera kuri urwo rwego kuko navuze ko jyewe ntarabangamirwa ntabwo ndabangamirwa ni nayo mpamvu ngomba kubirwanya katazaba akadomo da wa mugani okay ugomba kubirwanya kuko nicyo cyangombwa cya mbere ni ukugira ubuzima bwiza bliss inda igenda yigira imbere hari ibinure bigenda bigatwikira ariyo mpamvu tugira ngo dukore umuti wakora kugira ngo ubashe gutwika bya binure ubashe kugira ubuzima bwiza ubashe kugira amaraso atembera neza mu mubiri ufite ibicece bibashe kuba byavaho ndetse n'inda zimwe ziba zaramanutse zikagera hasi ibyo byose nibyo bibazo tugiye gukemura turi kumwe kandi turebeye hamwe Mayra rero yaje kwiga nawe kuko indahayi igeze ntagashaka kwigoma kwigira imbere niyo mpamvu ngira ngo nawe akurikire ikiganiro cyangwa se umuti tugiye gutegura turi hamwe ibyo uvuga nibyo kuko ushobora kuzashiduka bisa nkaho nteruye undi muntu ku ruhande oya ugomba kubyirinda kuko nibyo bya mbere na mbere kwirinda biruta kwivuza kuko iyo wivuje hakiri kare ubasha gukira ariko iyo watinze hari igihe binanga kubera ko warengeranye ariko iyo wiyitayeho ibintu byose biremera nk'uko mubibona ndi kwambaraga kugira ngo dutegurire hamwe mwibutsa ko ikintu cya mbere iba ari isuku ibintu tugiye gukoresha nibyo ngiye kuberekera hano turi kumwe dukoresha umuceri uboneka hose ndetse dukoreshe indimu dukoreshe ndetse n'ubuki ibi ni byo bintu tugiye gukoresha turi kumwe na Mayra nawe waje kwiga uko yabikora dufite hano urafata ikiyiko kimwe cy'umuceri cyonyine ushobora gukoresha umuceri w'umweru cyangwa ugakoresha umuceri wa brown uriya muceri baba batarakuraho igihu neza hanyuma numara gufata ikiyiko cy'umuceri tugiye gukora umutobe w'indimu ndimu urazikunda seza ndimu ni sawa n'ibishishwa njya mbihekenya byazo zikundira iki se se numva mba ndi kugerageza ngo numve ko itarenga aho ngaho ikansika ikajya n'impande ubwo rero nujya kubikora uzakoresha indimu ebyiri kugira ngo ubashe kwiyitaho indimu ebyiri uzironge neza nurangiza aribyo ugiye kwiga ushobora kwikata ubwo icyuma mba ndi kucyumva ntabwo nakwikata ushobora kuba ufite akuma gakamura akaba ariko ukoresha uko ubushobozi bw'umuntu buri cyangwa se n'ibi ngibi nta kibazo urabikata bya bishishwa ntabwo ugomba kubijugunya cyane ko abantu benshi baba bazi yuko bijugunywa ariko urabikata duto duto kandi ukareba indimu nziza zikiri nshyashya zitumye nizo nziza hanyuma
numve kuru naje ku masomo ndakurikirana cyane yego uburyo bagabanye inda n'ibicece cyane ko abantu benshi baba bifite ibicece ariko ntabwo ari inda nini nka yayindi y'ubusambo ntabwo ari iy'ubusambo ahubwo ni zimwe ziba zaraje imbere hanyuma ibi iyo umaze kubikata ubivanga na wa muceri ndeba ari akabuto kagiyemo ntacyo byatwara ntacyo byatwara rwose ndabivanga hanyuma twamara kuvanga ari byo tugiye gukora tugashyiramo amazi ibikombe bitatu by'amazi ibikombe ntibishobora kurutana se ku buryo ushobora gushyiramo menshi cyangwa ukaba washyiramo make nawe ureba ibikombe biringaniye ubwo ni nk'igice cya litiro igipima nk'igice cya litiro kangaka ubwo ni ukugera igikombe urageranye nyine igikombe kiringaniye kitari kinini cyane kitari kigana na mirongo nk'igikombe wenda kinusura hanyuma akaba ari cyo ukoresha then ukabivanga iyo umaze kubivanga wamenya iki ugiye gukurikira nkeka ko hari n'abandi bagiye guhita bagira amatsiko nk'ayo mfite iyo umaze kubivanga rero nta kindi uhita ujya mu gikoni kubiteka akaba ari byo tugiye gukora ubu ni byo tugiye gukurikiza ugiye kubiteka turajyana tubiteke hanyuma nyuma y'iminota 15 tugaruke twongere dukomeze ibindi turi buze kugenda twongeramo twajyana rero mu gikoni tukabitegura ibintu urabifata ukatereka ku ziko ushaka gutekera kuri gaze ku mbabura ku nkwi biterwa n'aho ushaka kuba watekera cyangwa se n'aho ufitiye ubushobozi aho wabona hari hose haka umuriro urabiteka bigatogota bikamara iminota 15 nyuma y'iminota 15 ukabikuraho ubwo rero turagaruka mu kanya nyuma y'iyo minota turebe uko bimaze guhinduka turaza rero gukomereza hamwe n'ibindi tuza gushyiramo mayira ndabona ndumva ndacyafite amatsiko nyine kuza kumenya aho bigarukira ariko ndabona bigenda biza nta nubwo ari n'ibintu bigoye umuntu uwo ari we wese atabasha gukora biroroshye cyane rwose twagenda tukaza kuza kugaruka mu kanya tuvuye mu gikoni tugiye rero kuyungurura wa muti wacu twakoze turi kumwe nabonye ko twatetse ibikombe bitatu ariko iyo umaze kuwuteka havamo ibikombe bibiri hanyuma nyuma urabona ko byahindutse bidasa kwa kundi utufata wa mutobe w'indimu twa twakoze ugahita ubivanga yego amara kubivanga utufata igikombe ikiyiko kimwe cy'ubuki ni ubuki ubwo aribwo bwose se ubuki bw'ubunyarwanda bw'umwimerere ubu ugomba gukoresha ukavanga umutubuturo urangije ngo ni tayari urangiza ukanywa ibi ubikoresha mu gihe cy'iminsi 7 nabyo ni icyumweru yego kuvuga ngo unywa mu gitondo itasi
ndetse na nimugoroba ugiye kuryama itasi. Ibi niyo ubwo ni kabiri kabiri mu munsi. No, ni ahubwo ni ukuvuga ngo unywa amatasi abiri ku munsi. Ni ukuvuga ngo naho utakora siporo ukoresha bino ibicece biragenda n'inda ikajya ku murongo ukagira inda nyayo atari inda y'uburwayi. Nayo ngize ngo ugiye kuvuga ko inda igenda nayo ahubwo ijya kuri gahunda. Ibi wumva ya ji yasigaye ushaka kuyishyira muri firigo, udafite firigo ukora ibyo ribashe kuba wakonsoma, ni ukuvuga ngo ukora iby'umunsi cyangwa se iby'iminsi ibiri, ejo nanone ukongera ugakora ibindi. Ni ukuvuga ku muntu ufite ikibazo cyo kuba afite inda iri kugenda ibyibuha atifuza ko yifuza ko igabanuka nyine ikajya kuri gahunda, n'umuntu waba ufite inda byose birakemuka cyane rwose, n'umubyibuho urengeranye nabyo byose birakemuka. Muri make twateguranye umuti, ese wawukunze, wabonye bigoye, wabibonye gute? Buriya hari ikintu ntigize mvugaho, buriya wambajije ku bijyanye na jyewe, ariko nanone cyane no ku badamu nabo bafite inda nini, cyane cyane nabo birabareba cyane. Ariko usanga umuntu yarabyibushye ugasanga hari ukuntu bitameze neza, noneho rero wanashaka no kwikorera gahunda, ubundi ushobora kuba ufite umuntu wawe, umugore wawe, mukabanza mugahera muri saro mukina, ukamuterura ukamujyana mu cyumba, ariko iyo yamaze kurengerana nyine byaragenze gutyo no kumubwira jya mu cyumba ndahagusanga biragorana cyane. Ariko iyo ari supure biroroha, akaba ari nayo mpamvu twateguriye umuti wagufasha kunanuka ukagira ubuzima bwiza. Muri make nagusaba ukagira ikintu ubwira abakunzi bacu hanyuma tukabasezera. Mbere y'uko nkivuga ariko hari ikindi navuga nanone, ese umuntu akomeje kubikora cyane agakoresha uno muti ntabwo ashobora kunanuka cyane? Kuko nanone twamaze kubona ko ikintu iyo kirengeje urugero kiba kibi. Kuko hari igihe ureba umuntu ukabona arananutse cyane, nyamara ntekereza ko uburyo naba narabyigishijwe umubyibuho ukabije utangira gutangirira ku nk'urugero, niba umuntu afite metero na santimetero 60 ntabwo aba akwiriye kurenza ibiro 60 hagati ya 60 na 70 gutyo. Noneho ubwo rero umuntu afite metero na santimetero 70 afite ibiro 45 ubwo noneho uyu muti uwukoresheje ntushobora kugeza ubwo birenga urugero cyangwa nta kibazo, kuko ibi bintu nyine bijya kuri gahunda, ni ukuvuga ngo bisubiza umubiri wawe ku murongo kwa kundi wabyibushye birenze. Kuki nimba ugiye nko kwa muganga bakubwira ngo rya imbuto kugira ngo unanuke, ntabwo unanuka burundu ahubwo baba bagira ngo ugire ubuzima bwiza, ibitari ku murongo bijye ku murongo, abasirikare bahungabanye bajye ku murongo, bashinzwe kurwanya bya binure kugira ngo ugire ubuzima bwiza. N'ibi rero ni natirere, nta kintu kindi gishyashya kiba kirimo, ni ukugira ngo umubiri wawe wongere ube neza. Ku cyo warumbajije nabasha kubwira abaduteze amatwi n'abari kureba n'uburyo twateguye uno muti, ni uko uyu muti uroroshye kuwubona, twabonye uburyo utegurwamo nabwo biroroshye uko umuntu afite ubushobozi bwe, kandi numva abantu benshi bakeneye kuba bawukoresha kugira ngo bajye kuri gahunda. Ubwo rero nanjye ndabibashishikariza kandi nanjye ngiye gutangira kubikora. Wow, byiza cyane. Turabashimiye rero mwe mwabanye natwe kuri iyi cano, tubibutsa ko uramutse ugize ikibazo waduhamagara nimero zacu zibaze kuri screen, hanyuma wakunze ikiganiro wakora like ndetse ukanashyiraho komenti ku byo wabonye bitagenze neza cyangwa se byagenze neza nabyo nta kibazo, ndetse ugakora na subscribe niba utarayikora kugira ngo ikiganiro dukoze uzajye ukibona. Mu by'ukuri turabakunda, Imana ibane nawe. Ciao ciao.